uyu munsi umuntu ashobora kujya kwa kadevoruse kuko hari ibyamurenze. Kuba yagiye kwa kadevoruse ntabwo bisobanuye ko ari washenye urugo. Na nubwo bisobanuye yuko ari wakoze amakosa. Ahubwo devoruse uwayikoze mu rugo ninde? Ni wa wundi wazanye itandukana mu rugo muri babiri. Nyirabayazana. Nyirabayazana w'ikibazo cyo gusenyuka ku rugo. Niwe buryo wakoze devoruse imbere. Ko mwijuru ngo nta mugabo uzaba yo uzagira umugore. Nta mugabo uzagira umugabo. Mama Charlene ubu bizagenda bite? Urabona bizagenda bite? Ibyo mwijuru se cyangwa ibyina? Abashaka n'abashakana. Abashaka mbese muri iyi minsi baba bari mukuri ese kudashaka udashaka yacirwa yiteka urabibona ute reka rero nkubwire wabivuze ibyinshi nkaho wabishubije ntago divorce sinzi ko ari umuntu ushobora kuyikora seka oya ntawe nta muntu wishimira gusenya sibyo ni nayo mpamvu nabo byabayeho ntago ari abo guterwa amabuye ariko nanone nabo gusengerwa Shuti bakunzi bakundwa bakwizera Yesu TV turabasuje mu izina rya Yesu Kristo izina rifite ubutwari n'ubushobozi ni kwa kundi mumenyereye mutumenyereyeho kuri Kwizera Yesu TV tugira dutya hanyuma tukagirana ibiganiro bitandukanye n'abantu batandukanye abakozi b'Imana batandukanye ubuhanuzi abahanuzi abashumba ariko twebwe ntabwo turimo turavuga kubijyanye nti turimo turamamaza umuntu runaka ahubwo turagira ngo tuganire kubijyanye n'ijambo ry'Imana nkuko mibona rero muri aka kanya iburyo bwanje haru mama mumenyereye musazwe mumenyereye mukunda cyane dukunda cyane mama Charlene hanyuma ibumoso bwanje murahabona umudamu umukozi w'Imana ni pasteri yitwa ntakiruta Imana Valentina umukozi w'Imana Levra Pastor ntakiruta Imana Valentina rero ndagira ngo munyemerere tuganire hara insanganya matsiko yacu ndagira ngo mbaze kuko gye ndabaza nk'umunyamakuru iburyo bwanje mwamubonye mama Charlene Yesu ashimwe mbazwe mubize neza yego turamahoro Imana ihabwe icyubahiro ko muri amahoro natwe n'ibyo duhora twifuza umunsi wose Mama Charlene urasa neza. Urakoze cyane. No kuri kandi urasa neza. Urakoze Imana ubumwe. Ubuntu bw'Imana buri kumwe nawe. Yego. Ibumoso bwanje hari mushumba Valentina. Yesu ashimwe cyane mushumba. Yesu ahabwe icyubahiro. Amen. Wabwira abakwitegereza witwa nde utura hehe? Yesu nashimwe cyane. Ndabwira abanyumva abandeba amazina njye nacyutse Imana Valentina. Ku izina ry'umurimo w'Imana ni Pasteur Valentine. Ntuye muri Kigali hano Kabeza isaduha n'umugisha. Ubwo ni mu karere ka Kicukiro. Umurenge wa Kanombe. Mabashaje wowe utura hehe? Ntuye nanjye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda. Yego. Aho se ubusaha twicaye? Saha twicaye? Nahangara. Urakoze cyane. Hano hafi na stade Inyamirambo. Nanjye mukurikiye rero ndi Pastor Niyonzima Claude kubwa Kwizera Yesu TV. Ndagira ngo tuganire ku nsanganyamatsiko abantu benshi bakunda gutekereza, bakunda kwibazaho, nawe ubyibazaho, nanjye mbyibazaho ariko turi kumwe na n'umukozi w'Imana Pastor Valentina ntakiruta Imana turi kumwe n'umutumirwa Imana yahaye umugisha Mama Charlene. Ndahera kwa Mama Charlene. Mama Charlene abantu benshi na Bibiliya ariko irabivuga Paulo yarabivuze. Paulo yaravuze ngo gushaka ni byiza. Ngo ariko kudashaka kutarashatseho ni byiza kurushaho. Ibyo bintu buriya biba bishatse kuvuga iki? Okay. Ikintu Paulo yarabivugiye yaravuze ngo gushaka ni byiza. Yego. Ubwo rero yavuze ngo gushaka ni byiza yarashatse kuvuga abahiriwe n'urushako. Sibyo? Abahiriwe n'urushako buriyo nababajije kandi koko ni byiza. Ndetse na Bibiliya iravuga ngo nijuru rito. Nta muntu wabihakana ko gushaka atari byiza. Kuko mu gushaka havamo ibisubizo byinshi, havamo abana, havamo ibintu byinshi. Hanyuma rero niyo mpamvu yaravuze ngo gushaka ni byiza. Ariko ageretseho aravuga ngo no kudashaka ngo kudashaka bikarushaho kuba byiza bikarushaho kuba byiza ariko nanone aravuga ngo ni byiza gushaka kurusha gushyuha
kurusha gushyuha. Ye, kurusha gushyuha. Ikintu yarashatse kuvuga nuko yarashatse gusobanura ko hari igihe nyine utagenda ngo ushake biguhire. Kandi buryo washatse rimwe ntago ntago uburita yariko nusubira yo bwa kabiri uzahirwa. Inkaho yarashatse kuvuga ngo rero umuntu wagiye agasharirirwa akumva ni danje utarahiriwe n'urushako. Inama namugira yabireka. Ngo abishoboye akabibasha. Akabibasha. Ntibimucumuze. Ntibimuteranye n'Imana. Mbese ntagira ubushyuhe nka ya ndirimbo. Ngo byamubera byiza ngo kurusha gushaka. Ariko nanone aravuga ngo kugira ngo ugire ubushyuhe. Ujye wirirwa ugenda mu manegeka muri gobyori no muri gobeka ujye ugira ibyasha byo kudashaka. Aho kugira ngo bigire genda ujya kugira gute ujye gushaka. Ubwo rero ni ibintu bisobanutse. Bisobanutse gute? Ubishoboye gushaka nagubwe neza. Yego. Ariko umuntu ubona bitavamo agafata umwanzuro wo kwigumana. Yego. Kubera impamvu zi bibirira bitwemerera. Ariko kwigumana nimba ari ukwigumana ni ukuvuga ngo ugomba kwigumana ari no mu mutima ari no mu maraso no mu misokoro ku buryo udatekereza umugabo. Kuko uyo ufashe umwanzuro wo kuvuga ngo ntuzashaka ariko mu bitekerezo umugabo akajyamo wakicara ukumva urabyibutse biriya birutwa no kugenda ukagira gute ukajya gushaka. Nicyo rero Pawulo yari ashatse kuvuga. Urakoze cyane. Tukiri aho ngaho hari amagambo Yesu yavuze mama Charlene muri Matayo 19 ku murongo wa 8 bari bamubajije ibyo gushaka. Abafarisayo bamubajije ibijyanye no gushaka arababwira ngo ikimana ateranyije ntihakagire ugitandukanya. Ngo utanduka ngo ndababwiza ukuri yuko umuntu wese usenda umugore we atamuhoye gusambana uwo nguwo aba akoze icyaha. Hanyuma abafarisayo baramubaza bati tubwire tuzi neza mu gihe tuzi neza umuntu wapfu washatse umugore arapfa murumuna we aramuhungura na we arapfa n'undi aramuhungura baragenda bakaba hafi batanu mwizuka azaba ari mukandi. Yesu arasubiza ngo ndababwiza ukuri yuko mwizuka ntibashingira ntibarongora ntabwo azaba afite umugabo n'undi ntazaba afite umugore. Mama Charlene nawe ni kubyumva. Yesu ariko yari umupapa mwiza cyane ndamukunda numva iyo mibare bamuteye. Ariko nibyo mwizuka ntabyo kurongora no kurongora kuko bibayeho bibayeho. Hari abantu bazaniganira ku bagore hari n'abazaniganira ku bagabo. Rikumba rero yarababwiye nyine hari n'ahandi Yesu yababwiye ngo ibyo Pawulo yabibategetse kubera kuko mwari mwarananira. Mose ye baramubajije bati none se ko tuzi ko Mose yatangaga uburenganzira bwo gusenda abagore. Yego. Hanyuma Yesu arabasubiza ngo Mose yabahaye uburenganzira bwo gusenda abagore kubera imitima yabo yari yinangiye kwinangira. Ariko mama Charlene sindaza kwa Pastor Valentina no mu rukiko uyu munsi bura ntabwo leta itanga divorce. Impamvu leta buriya iyo umuntu atanze ikirego cya divorce umucamanza atumizaho umugabo n'umugore akabatega amatwi bomba ari babiri nta muntu wundi uteze amatwi akabagira inama akababwira ngo ndimubanze musubire mu muryango musubire kwa Marene mushake Marene mushake Pare wa musaza wasabye wa musaza wasabwe nyina w'umukobwa nyina w'umuhungu famiye mugende masubira imbere mubabwire. Hanyuma nimwutemeranwa ibyo tubabwiye mukumva nimwicara bikanga muzakagaruke mutubwire ibyavuyemo. Aho rero niho urukiko ruhera rubaganiriza rukababwira abatari ko gutandukana ntabwo ari byiza. Kandi mama Charlene ni buriya ngiye kubwira agenda natandukanye ariko nawe bwo nanezerewe kuko usanga utekereza ariko uzi kuba warise umuntu ngo mata yanjye buki bwanjye ndagukunda cyane mazi yo kwiteke fase murati daje mazi yo kwiteke ku isi yose nta wundi usa nawe n'urwara nzajya ngufasha kurwara umutwe n'ukurya nza uzajya ungabanya ni ukuri kw'Imana ibintu nk'ibyo bwaca mama Charlene wakwise shushusheri akakwita ngo wambwawe
akakwita ngo hari ikigambo batuka abagore ntabwo ushaka kukivuga mu izina rya Yesu ngo wake ngo ariko ubundi nagushatse naye nasaze hari ninjo ntiwanyitegereza ibintu nk'ibyo aha mama Charlene rero aho niho nagira ngo tuganire Yesu arabwa ngo cyatumye Mose atanga inzandiko nuko imitima yabo yari yinangiye n'uyu munsi wa none umuntu hagara mu rukiko akavuga ngo jyewe ndashaka divorce sinkishaka uyu mugore ko tubana ndabona kubera iki yabonye warangije risase mama Charlene nta risase agiye n'urugero ntanze ariko n'urugero ntanze mama Charlene nta risase afite mama Charlene nta mafaranga menshi afite ariko mama Charlene afite Yesu muri we ariko bene ibyo benshi iyo benshi barebe ahari umubiri harabagira amaso y'umubiri hakajya n'amaso y'umutima kuko umunyamigani yaranditse aravuga ngo hari igihe umuntu agenda ngo babone abantu bagenda ngo ariko barapfuye bahagaze umuntu ashobora kugenda yarapfuye ahagaze ubu ushobora ku akenshi ni uzasengana n'umuntu nimusengana kandi yari muzima ukabona ibintu ngo ukumva nyabingizi zitangiye gutera amahane zitangiye kuvuga hejuru kandi mwatangiye muganira ari muzima rero niyo mpamvu Paulo ya Yesu yaravuze ngo bene abo ngabo nicyo cyatumye Mose abaha inzandiko zo gusenda abagore kuko imitima yabo yari inangiye none mama Charlene ko mu ijuru ngo nta mugabo uzabayo uzagira umugore nta mugabo uzagira umugabo mama Charlene ubu bizagenda bite urabona bizagenda bite ibyo mwijuru se cyangwa ibyina abashaka n'abashakana abashaka mbese muri iyi minsi baba bari mukuri ese kudashaka udashaka yacirwa yiteka urabibona ute reka rero nkubwire wabivuze ibyinshi nkaho wabishubije ntago divorce sinzi ko ari umuntu ushobora kuyikora seka oya ntawe nta muntu wishimira gusenya sibyo ni nayo mpamvu nabo byabayeho ntago ari abo guterwa amabuye ariko nanone nabo gusengerwa kuko ibyababayeho ntago ari byiza uri kumva ariko iryo jambo Yesu yavuze abwira abo bavugaga ngo Mose arababwira ati rero ririya ntago ariko byari kugenda impamvu yabibabwiye akabemerera gusenda nuko mwananiranye urumva rero mu rukiko umuntu ujya gukora divorce nimba atari umugabo wananiranye n'umugore wananiranye tuvugisha kuri oya ngo aborana ari babiri n'undi mwabayiza yego rata kubera ko buri divorce nubwo ikorwa na babiri ariko bose uko ari babiri sibo baba bayikoze uko niko kuri nzi impamvu mbivuga ni iyihe umuntu hari umuntu ujya gukora divorce akaba ari wuyaka burya niwe wayikoze siko akayaka kuko hari n'ubyanga ati njyewe simbyemeye ariko amategeko biremeza yuko bayimuha umuntu se wagiye gukora divorce cyangwa gusa ahubwo hari ahantu hari ikibazo buri azasinya musinya mba numva nagira inama umuntu utayishaka gushyiraho sinya ye kuko ari amasinya yo kuri divorce y'abakirisitu azabarega kuko sinya zihe none se uko biri kose ugiye kwaka guha umuntu divorce ntusinya usinya urasinya uko biri kose nta kuntu wayimuha usinya iyo urubanza rwamaze gucibwa niho bita gusinyira irangiza rubanza gufata umwanzuro wawe w'urubanza urawusinyira ku ubonye yego kandi muri murenge naho uba warasinye ugasinyira ushaka utasinye se bakurega oya naba unese warenga utasinye yakomeza ikaba kuko leta ibifitiye ubushobozi sibyo ariko wowe mu mutima wawe Imana ntikabone ko wagize ute wayikoze kuko nubundo yemwimye yayibona kuko biremewe hanyuma rero twagushije ishyano nta nubwo ari ibintu byiza dushobora gushyigikira nta nubwo ari ibintu dukwiye kwigisha abantu ngo nibazikore nta kibazo ikibazo kigeze gute kirahari ahubwo kuko hakiri ibyiringiro yuko igiti iyo gitemwe cyongera gushibuka burya ibintu tuzi Imana yacu irabizi umuntu akurenganyiriza hatagaragara akaguhohotera hatagaragara yagera imbere de nicyo kiganiro maze gutanga aba agashaka nibimenyetso bikurega wowe ntunabibone ariko Imana izi umugore izi n'umugabo izaho twirirwa izaho turara izaho twagiye muri make kamera z'uko twabanye mu ngo do izifite gutyo cyane urumva ngemba numva ahubwo ikintu nabwira abantu kwirinda uruhare rwabo muri divorce siko umuntu nimba agiye gushaka divorce wimufasha kwica amategeko
wimufasha kwica. Ni nka kwa kundi umuntu afata icyuma ngo agiye kwica umuntu ukamufatira ijosi. Burya mwamwishe muri babiri. Muri babiri. Ikintu inama nagira abantu reba tarakora divorce, umuntu naramo kavuze atumva wa mugore we sinkigushaka. Agenda divorce ariko wirinde sinya yawe. Yego. Kuko nubundi aka kavuyo turimo ni ibintu byinshi. Ari abantu badivorushije rata mu buryo buzwe. Ngura mugore yaradivorushije, ura mugabo yaradivorushije barabizi. Ariko hari nabandi badivorushije mu buryo butagize gute? Butazi. Ubu dufite abagabo abagore batawe kandi nabo birego baseka. Batawe. Birego bagira bate? Birego baseka kandi nabo baratewe, baratawe nkanje. Barabaye bangira. Ireka hari ijyo umuntu aguta ntaje kure. Sibyo? Hari ijyo umuntu aguta akajya kure, hari n'undi uguta akagoma hafi. Yego. Akaguta ataha mu cyumba cye, nawe utaha mu cyumba cyawe. Ukitwa ngo ufite umugabo kandi wowe ubizi ko yagutaye ntimurarana nimusangira burya aba yarakurangije hari n'ugutagafunga mizigo akagira ate akagenda agafunga imitwara kigi akagenda ngewe ikintu ushaka rero kuko shitani yahagurukiye ingo numva umuntu yacunga izamurye sibyo umuntu agasuzuma nabayikoze umuntu agasuzuma uruhare yaba yaragize misenyuka ry'urugorwa sibyo mama Charlene ngasuzuma nasanga nta ruhare nagize mu gutandukana n'umugabo nkagenda nemye imbere y'Imana n'abantu ariko nasanga ruhare ngo ninjye witanzeho urugero nimba ari umugabo nahemukiye nkashiduka divorce yabaye cyangwa twatandukanye musaba imbabazi uri kumva kandi wisubireho ku mutima icyagiye ntawe ukigarura ariko Imana ifite uko izagarura ibintu ntago abagore bazapfira mu mibabaro bagiriye ku bagabo nta nubwo abagabo bazapfira mu mibabaro bagiriye ku bagore ahubwo ikosa abantu bakora nuko bari kwicira inzira ariko ubundi ibi bibazo mubona byingo nimba hari ikintu Imana ije gukemura nibi bibazo urakoze cyane mama Charlene turi kumwe na Pastor Ntakiruta Imana Valentina Pastor Valentina isashimwe ibyo mama Charlene avuze wabyumvise nabyumvise wowe urabivugaho iki okay cyangwa urabibona ute wowe byavuze hari ibyo twemeranwaho ariko hari ikintu tutemeranwaho hari ibyo mwemeranwa nibyo uhe n'uburi ntabwo yaje kukwemeza nayo ntabwo tutemeranwaho ni ijambo rigarutse abantu benshi njya numva bakunda kugarura rivuga ngo uwatse divorce ngo niwe wakoze divorce ahubwo wakwibaza ngo ni ryari Imana iha isezerano ni ryari Imana yubaha isezerano ry'umugore n'umugabo ese umugore n'umugabo basezerana ryari ni irihe sezerano Imana iha agaciro ese ni isezerano ry'abantu babiri ese ni isezerano ryo muri leta mariage civile cyangwa ni isezerano ry'imbere ya pasiteri cyangwa padiri ngewe rero uko mbyumva igihe umusore n'umukobwa bahura cyangwa umugore n'umugabo bahura bakaganira umwe agashima uwundi bakagirana isezerano umwe akabwira undi ati ngewe ndagukunda undi nawe akagenzura akavuga ati ndagukunda barangiza bonyine bagasezana kuzabana akaramata muri kwa kuganira kwabo hari ibintu bemeranwaho mama Charlene umwe umugabwira umugati ati ndagukunda umugore akabwira akabwira umugati ati nayo ndagukunda hari amakondisiyo bahana umwe aramubwira ati nge ukunda iki mu buzima wanga iki nge niko mbyumva mbo shaka bwa mbere nge ntabwo nagiriye umugisha gukundana abo twakundanye sinari ukiraho ushaka bwa mbere umaze gushaka kangahe Pastor Valentina ntabwo ndongera gushaka waruvuze ngo ushaka bwa mbere ushaka bwa mbere uwo twatandukanye uwo twatandukanye nge sinegeze ngira umugisha wo guhura ngo turambagizanye dukundane mfata umwanya wo kumubwira ibyo nkunda nambwira ibyo akunda cyangwa ibyo nanga ariko ntekereza yuko abagiriwe umugisha bagakundana bakarambagizanya bafashe igihe cyo kurebanaho bafashe igihe cyo kurebanaho umukobwa abwira umuhungu ati nge nanga ibi kandi nkunda ibi hanyuma umuhungu nawe akabwira umukobwa ati nkunda ibi kandi nanga ibi mbere yuko babwira ababyeyi babo hari ibintu baba barumvikanyeho runaka umwe akavuga ati nge nkunda inzoga uzayihanganira ko nkunda inzoga umukobwa akavuga ati okay ubwo ukunda inzoga nzihangana ntabwo izadusenyera umukobwa nawe akabwira umugabo atari ko nanjye buriya nkunda umugabo utanca inyuma nkunda umugabo utanca inyuma nkunda umugabo w'umakeya umugabo nawe akambwira ati okay nanjye nzaguha keya kandi sinzaguca inyuma ayo masezerano icyo kiganiro bagiranye n'iki Imana ibanza guha agaciro ni nacyo cyemewe ni nacyo ijuru ryandika mwembi babiri igiye muhe mwembi babiri mukaganira mukemeranya kubana hakagira ibintu runaka mwemeranwaho muzagenderaho
ibyo n'iby'Imana iha agaciro. Nicyo gihe rero ngewe mbona isezerano imbere y'Imana riba ritangiye nk'umugore n'iki n'umugabo. Ikiba gisigaye ni ukurikira mu bikorwa ngo abantu bose turibone. Iyo tugiye mu murenge mariage civile tuba tugiye gutanga abahamya yuko twakundanye. Noneho umurenge nawe ukadusinyira mu rwego rwo kugira ngo uzagire uburenganzira mu mutungo mu muryango ufite. Ukiraho ngaho Pastor Valentine. Kumbona se mu murenge haba hari abantu benshi. Nkabona ku munsi w'ubukwe ku rusengero muri dote haba hari abantu benshi. Ariko iyo urebye muri divorce mu rukiko ahagarara abagore ahagarara abantu babiri mwaba mwese mwishobaye mufite ubushobozi umugore bafite umwavuka n'umugabo afite umwavuka kuki abantu benshi bamweretse ngo murashaka kubereka ko mwashakanye mwarongoranye mwakoze mariage ikakaye ibiki byo kuki mutabahamagara no mu rukiko ngo baze ku babahamya babihamya okay nari ntararangiza kuvuga ariko ubwo nari nkubaje kwara icyo ari ndabivuga No, ni ukuvuga ngo rero numva ko isezerano ryatangiye ikiba gisigaye ni ukurijyana ku mugaragaro mu mategeko imbere y'abamubanza imbere y'ababyeyi ukavuga ati njye narakunze undi ati nanjye narakunzwe twarumvikanye ababyeyi bakabiha umugisha noneho iyo maze kubiha umugisha mutere intambwe mukajya mu murenge abayobozi bakabiha iki umugisha inshuti n'abavandimwe bakabaherekeza bakaza kurya no kunywa bagaserebura urukundo rwanyu mwakundanye hanyuma igihe kikagera mukajya imbere y'Imana mukajya guheshwa iki umugisha noneho icyo gihe rero mu bigaragarira abantu niho tuvuga ngo twasezeranye ariko mu bigaragarira Imana ya masezerano mwagiranye muri babiri ni Imana iha gaciro noneho niryare wambaza ati niryare umuntu akora divorce mama Charlene yigeza bikomozaho aravuga ngo hari abagore benshi bakoze divorce hari abagabo benshi bakoze divorce birirwa abantuka ariko nabaruko uyu munsi batandukanye burya ni divorce batandukanye mu buryo butazwe batandukanye n'abagabo mu buryo butazwe nk'ubu ngewe natandukanye mu buryo buzwe bazi ko nta mugabo ngira ariko dufite n'abandi batabana n'abagabo kandi babana ndagarutse ni ukuvuga ngo rero iyo mumaze kubana iyo mubana bwa mbere musanga mufite igitanda kimwe mufite icyumba kimwe umwe akwita sheri undi sheri umwe atashobora kurya gucuze undi nadashobora kugenda atakubwiye ni ukuvuga ngo bibiri iravuga ngo nicyo gituma umugabo azasiga se na nyina akegukira umugore we bombi bakabana akaramata bakaba umuntu umwe nimba bibiri ivuga ngo nicyo gituma umugabo azasiga se na nyina akegukira umugore we usiga so na nyoko uba wasize abandi bakobwa uba wasize abandi bagore uriya mukobwa nawe aba yasize abandi basore aba yasize abandi bagabo akababwira ati njye nabonye uyu munsi w'umutima wanjye ukunda undi nati nabonye umutima wanjye ukunda noneho mukagenda mukabana Imana itugire neza cyane iyo mugeze mu rugo mubana mu gitanda kimwe mubana mu cyumba kimwe iyo mugeze mu rugo nta urya adahaye undi nta ujya hana adahaye undi ndetse nugeze hanze akagihura n'akabazo aravuga ati none umugabo wanjye umugore wanjye aravuga ko natinze hehe akamuhamagara akamubwira ati uyu munsi nangize gahunda izi n'izi none mbabarira kirazira iyo abo bantu babaye umwe baba ndagutekereza kimwe nukuvuga ngo nta urya yikinza undi nta ugenda adaseze yundi ikibazo cyawe kiba ari ikibazo cy'undi nta ugira ikibazo cye bwite Imana itugire neza cyane noneho niryari abantu batangira gutandukana batangira gutandukana igihe y'amasezerano bayaciyemo batakiyubahirije niryari urugo rusenyuka niryari divorce ya mbere ibanza kubaho mbere y'uko abantu babona divorce ni cyagihe umugabo asigara kureba akaba adashaka kukubwira ya magambo yakubwiraga mbere uyu munsi akaba atakikura nk'umugore ukunze takiri mu buki bwanjye piscine yanjye uyu munsi yagera hanze akaba afite abandi bagora kurutisha uyu munsi umugabo akaba gusiga yanagenda yaza yasanga watogosheje ibiraya akakubwira ati ntabwo gyewe ndye kandi mwarasezeranye kubana mu bibi no mu byiza ariko abanyarwanda bacumuga ngo sindye akaba yari yakandi Jyewe ntabwo ndumunyarwanda ariko nta migani myinshi cyane nzi turi kugendana sindyaka abayariya kandi abayariya kandi none icyo gihe rero umugore yashyashyanye yatetse avuga ati umugabo wanjye aze dusangire ndetse yanze no kurya umugabo baraje ntariye ejo ntariye ejo bundi ntariye havamo no kudapfumbatana
kudapfumbatana kandi bibiri iravuga ngo ababiri barutumwe ababiri barutumwe ngo iyo baryamanye barasusurutsanye ngo kandi ubutunzi bw'umwe ntibugwira ababiri baruta umwe wabyumvise babasha ne iyo umwe aguye abyutse undi iyo bapfumbatanye barasusurutsanye haleluya kandi ubutunzi bw'umwe ntibugwira ntibugwira iyo mwatangiye kuba babiri rero umwe akaryamiriye undi akaryamiriye umwe akima mugenzi undi akima mugenzi we biba bishatse kuvuga icyo bivuga kuko biravuga ngo uwitandukanya n'abandi afite icyarariki n'umugabo iyo yitandukanyije n'umugore we akamubwira ati noneho uyu munsi ntabwo ndi bugupfumbate abafite undi cyangwa barwa oya abafite undi buryo hanyuma iyo umugore nabwiye umugabo ati sindi bugupfumbate nawe abafite undi ashobora kuba ataramugeraho ariko umutima we harahanduri ukiri aho ngaho Pastor Valentina umuntu ashobora kugenda yiriwe safari aratashye arananiwe yajyaga gupfumbata ariko uwo munsi ntari bugupfumbata kuko iyo umuntu ananiwe aba yumva unaniwe n'utananiwe bara okay aho ngaho ndahagusubiza aho ndahagusubiza iyo ubana n'umuntu mwarabaye umuntu umwe uramumenya iyo umuntu ananiwe uramumenya umuntu ashobora kuzinduka akajya guhaha aba yagiye guhahira urugo akananirwa iyo aje nawe umubonamo umunaniro kandi wumva n'impamvu yamunanije ubundi devoruse y'umugore n'umugabo bwa mbere iba mu gitanda tujye tubwizanya ukuri mu gitanda iyo umwe atangiye kwima mugenzi we burya biba byarangiye koko umugore ava iwabo ibishyimba bibona ibijumba bibona umucera wubona aho Pastor Vrati hari amagambo njya numva banzureke hari amagambo njya numva ugasanga umugabo abwiye umugore wundi ngo amugore we uri mwiza ugasanga umugore abwiye umugabo wundi ngo amugabo ngo mbega umugabo mwiza ubwiza kandi ubwiza kuba tararana kuba tabana ni gute umuntu n'ubwiza bumeze buti okay Pastor Koro wambangamiye cyane oya ndakubwira impamvu wambangamiye ndakubwira impamvu wambangamiye ndavuga ikintu nkaba ntarakirangiza ugahita unca mu ijambo oya ndagira ngo banze mbaze mpavuge mu gitanda banzureke mbanze mpavuge kubwiza bw'umugabo bumenyekanira mu gitanda n'ubwo umugabo izo neza ziza gute buretse mbanze mpavuge buretse mbanze mpavuge kubera ko hari igihe uca umuntu mu ijambo kandi n'abatwumva ariho bari bagiye gutega amatwi kandi iyo ushubije inyuma hari ibyo ubunyibagije unzaniye mu bindi bitari bindi rero umenye ko ndi umunyamakuru kuko ako kantu nanjye mba gashaka okay nta kibazo noneho ni ukuvuga ngo rero nari ngeze ku kintu kivuga ngo iyo umugabo ahaguruka iwabo aba yirinda ubusambanyi abasize ibyo kurya abasize ibyo kunywa abamumesera bari bahari abamutekera bari bahari hari icyo abashaka n'umugore nawe cyangwa umukobwa iyo avuye iwabo hari icyo nawe abashaka turi kugendana mu masharire hari icyo abashaka noneho rero devoruse ya mbere iba mu gitanda ari nayo mpamvu mu masharire yavuze ngo hari abantu batandukanye kandi bakaba bakibana hari abantu batandukanye mu buriri kandi bakibana ku buriri ariko uyu munsi dufite abagore twe twakira abagore benshi dufite abagore uyu munsi amarari yishe imibiri yariye uyu munsi bafite abagabo ariko badashobora kubakora ibikwiriye imibiri yabo dufite abagabo benshi uyu munsi barira bahogoye uyu munsi abagore badashobora kugandukira nk'uko bikwiriye turi kugendana icyo gihe rero devorusi iba yatangiye ibimenyetso bya devorusi biba byatangiye kugira gute biba byatangiye kuza mwibuka ko nawe birivuga ngo ntimukimane none ni ukuvuga ngo rero ntimukimane ni ukuvuga ngo rero hari ahantu warumbajije ngo umugore mwiza ngo umugabo mwiza ngo avahe ubundi hari ijambo ry'imana muri bibiliya katuharebe mu migani bivuga ngo umugore w'umutima yubaka urugo ninde wamubona umugore w'imico myiza ninde wamubona reba mu migani ibice 31 umurongo wa 10 uri kumva haravuga ngo ishimwe ry'umugore ufite umutima umugore mwiza umugore w'imico myiza ninde wamubona arusha cyane rwose Marie Jeanne igiciro umutima w'umugabo we uhora umwiringira kandi ntazabura kunguka ahora amugirira neza ntabwo amugirira nabi igihe cyose akiriho umugira neza umugore ubwo ni ukuvuga ngo umugore agirira neza umugabo n'umugabo akagira neza iki umugabo we ngo ahora umutima ahora amugirira neza ntabwo
ntabwo amugirira nabi igihe cyose akiriho ashaka ubwoya bw'intama n'imigwegwe anezezwa no gukoresha amaboko ye ameze nk'inkuge z'abagenza azana ibyo kurya bye abikuye kure abyuka kare butaracya akagaburira abo mu rugo agategeka abajabe imirimo ibakwiriye yitegereza umurima akawugura awutezamo urutoki mu by'inyungu ivuye mu maboko ye akenyerana imbaraga agakomeza amaboko ye abona yuko ibyo akora bimufitiye akamaro kandi nijoro itabaza rye ntirizima aho niho nashaka kuvuga ngo nijoro itabaza rye ntirigira gute ntirizima aho naho nashakaga kuhavuga nijoro itabaza ntirizima ariho narindi kuvuga iryo tabaza rero nijoro itazima ni rya ndi ryo mu cyumba muri babiri mu cyumba muri babiri aho umwana atari aho umubyeyi atari aho umuvandimwe atari iryo tabaza ntabwo rizima imana itugiye neza cyane ariko umutwe w'amagambo avuze ngo ishimwe ry'umugore ufite umutima bishatse kuvuga ngo hari n'abagore badafite iki umutima hari n'abagabo badafite iki umutima uyu munsi wa none dufite icyo kibazo ugasanga umugore akubwira ati sinzi ubwiza bw'umugabo none si umugabo avuga ati si umugore sinzi ubwiza bw'umugabo abashatse kuvuga iki isura arayireba amaso arayareba nimba ari umweru cyangwa ari umutuku azi nimba amenya ari umweru cyangwa ari umuhondo ariko hari ubwiza atabona hari imirimo y'ubwiza bw'umugabo adafite atabona icyo gihe rero umugabo yatangiye kwica umugore mu bitekerezo umugore nawe umugabo nawe akavuga ati nta bwiza bw'umugore nzi nta byishimo by'urugonzi nawe icyo gihe hari ibyishimo atabazi hari ubwiza atababona ntabwo ubwiza ari bashatse kuvuga ari uburanga ntabwo ubwiza bw'umugore cyangwa ubwiza bw'umugabo si uburebure si ubugufi si amashuri si inzobe si igikara si amataye nk'uko babivuga turi kugendana si ibigango nk'uko babivuga igihe kimwe uwiteka imana abwira umugaragu we Samweli aramubwira ati haguruka wuzuze ihembe rya amavuta ujye mu rwa Betelehemu mu rugo rwo kwa Yesayi niboneyemo y'umwami noneho ngo agezeyo bazana abahungu ba Yesayi ku gicaniro bose batambira uwiteka ibitambo noneho bihabwaho umwanya wo kujya kwimika umwami aho harimo umugore buretse gato buretse ndahakubwira icyo mbivugiye noneho ngo arangije aritegereza aravuga ati ariya uyu nguyu rwose Aminadabu uyu ni ukwiriye kuba umwami yari yarebye uburebure yari yarebye uburanga yari yarebye ibigango yari yarebye marishe ye arangije aravuga ati uyu ni ukwiriye kuba umwami uwiteka yarebye neza ariko yumva ijwi mu gihe agishaka gupfundura irembe ry'amavuta yumva ijwi rimubwira ati oya namugaye si koko nareba nk'uko abantu bagira gute bareba aravuga ngo abantu bareba uburanga ariko jye ndeba hehe mu mutima umugore mwiza rero ni mu mutima kandi ibivuye mu mutima nibyo bigaragara mu mbuto z'urugo umugabo mwiza ni mu mutima ibivuye mu mutima nibyo bigaragara mu mbuto z'iki z'urugo muhagarariye aho ngaho mu mutima wabwira ni gute wamenya uwo muzabana kuko icyambere ntabwo ufite kamera nk'iyi kamera ya televiziyo ntabwo uyifite ngo ibashe gukamera Valentina mfate kamera nkamere Valentina ndebe uyu mutima niba koko nta buryarya buribo ndebe uyu mutima koko niba uyu mugore tuzabana by'akaramata koko ndebe mu mutima mama Charlene narebe niyo nzima Claude niba azaba umugabo w'ukuri by'ukuri koko adafite uburyarya none Pastor Valentina uragereranya ute ijwi ry'Imana ryaje kuri Samuel kubyo kwimika Dawidi n'urushako n'urukundo muri ibyo ndabifata muri iminsi haharaye ibintu bivuga ngo umukobwa ugasanga agize imyaka 35 40 ngo Imana yarambwiye mfite ibimenyetso Imana yampaye 30 40 gashira ine n'umwe gashira agitegereje ibimenyetso kandi tuzi benshi bashakanye duhere no ku babyeyi batubyaye babanye na ba papa nta mana nta jwi ryavuze ariko Imana ishyigikira urushako rwabo uyu munsi wa none hateye ibintu by'ubuhanuzi ngo muzabana ngo Imana yambwiye ko atari data na mama babana nta muntu wababwiye ko bazabana ahubwo barikundane Pastor Valentine urahuza ute ubuhanuzi n'urukundo n'ibimenyetso by'abahanuzi uvuze ku babyeyi batubyaye ni ukomoje ku mafuta kwa Dawidi uvuze ku babyeyi batubyaye uyu munsi ubajije abantu baterekera cyangwa babandwa n'abaraguza baravuga ngo
bajyaga babanza bakajya gushyirishaho umukobwa igihe wabwiye umubyeyi ko wabonye umukobwa bakajya kureba ngo imbuto bakajya kumuraguriza hari ibyo bitaga kujya kuraguriza abageni turi kugendana mu mihango yabo twebwe rero nk'abakristo habaye icyo bita gusenga twagendanye habaye icyo bita gusenga tuvuze gutyo twavuga ngo Imana yacu ntivuga kandi Imana yacu iravuga okay nje shobora gushaka yavuze undagashaka itavuze ushobora gushaka hari uwarindira itavuze hari nuwarindira yavuze ibyo nabyo birashoboka nuko uvuga ngo rero twari turi ku ijambo ryitwa mu mutima ku ijambo rivuga ubwiza ntabwo ubwiza bwo mu mutima bugaragara mu mirimo bugaragara mu mbuto iyo umuntu akubwira ngo ndagukunda nibyo umuntu ashobora kugushaka kuvuga ati ndagukunda kandi nta nujya gufiyasa avuga ko ayigira mubi agenda yigira mwiza yigira umunyamico mwiza yigira umugabo mwiza yigira umugore mwiza ndetse bagerageza no guhisha ingeso zabo ari nacyo kibazo dufite uyu munsi ariko siko byari bikwiriye kugenda niba ukunda udi mubwira ingeso yakunaniye mubwira ingeso zawe umubwira ati izi nagerageza nkazireka byankundira ariko iyi ngiyi yarananiye nina ishobora uzakomeza kunkunda umugore nawe akubwira ingeso ze ntimuhishane ndetse niba byiza munabwizanya ukuri ibyo mwanyuzemo kugira ngo ejo uzivanga mu rukundo rwanyu zasange mubiziranyeho twagendanye ikibazo ro kiriho muri iyi minsi ni kimwe twese twigira beza umugabo akigira mwiza umugabo akigira mwiza nahereye mvuga ngo kuri divorce hari aho ntemera uyu munsi umuntu ashobora kujya kwa ka divorce kuko hari ibyamurenze kuba yagiye kwa ka divorce ntabwo bisobanuye ko ariwe washenye urugo nta nubwo bisobanuye yuko ariwe wakoze amakosa ahubwo divorce uwayikoze mu rugo ninde ni wa wundi wazanye itandukana mu rugo muri babiri nyirabayazana nyirabayazana w'ikibazo cyo gusenyuka ku rugo niwe buryo wakoze divorce imbere y'Imana ntabwo divorce yakozwe n'umuntu wagiye kuyaka kuko nge ushobora kunaniza ukananiza nihangana ariko igihe cyo kwihangana kikagiraho kigarukira mwavuga nti okay twarabyaye ndi kumva nkwiriye kugira ngo mbe ahantu hamwe shyira ubwenge kugendera abantu bigatuma mpaguruka ngafata umwanya wo kujya kwa ka divorce kugira ngo nduhuke cyangwa mbeho mbone nuko ndera abantu ntabwo bivuze ko rero ari nge wakoze divorce ahubwo buryo umuntu wakoze divorce ni nyirabayazana w'ikibazo cyashenyuka uwandi w'Imana igira gute ibona ukiraho abaswari bo baravuze ngo ugonjwa ukizidi muone dagitari uburwayi nibukurenga nsanga muganga none uwasabye divorce ushobora kujya gusaba divorce atari we wateje ikibazo niba utateje ikibazo urashaka divorce yiki okay tugeze mu bihe bikomeye kera hari ukuntu ababyeyi bacu bihanganaga buriya nabo bubatse zikomeye koko nakuze numva avuga ngo niko zubakwa nanjye niko yubakwa yanyubakiye imyaka 15 nkubitwa nkorerwa ibintu byose bibi ariko ndihangananye byaramo n'abana benshi nta gihombo rero nagize kuko nakuye abana beza muri uko gukubitwa ariko si ukuvuga ko nari nishimye si ukuvuga ko nari nanezerewe ariko njya nibuka igihe kimwe hari ibyo nari nzi Imana yari yaravuganye nanjye hari abemera ko Imana ivuga ariko njye nemera ko Imana yanjye ivuga kuko hari ibyo yari yaravuganye nanjye inabivuze sinabyemera ariko igihe kigeze mbona bibaye ariko bigize gute bisohora ntabwo ndahangaha nabwira abantu ngo divorce ni nziza oya ntabwo divorce ari nziza nanubwo gushaka kabiri ari byiza bihira bake bigapfira abandi kubera ko ushobora gushaka ugahirwa nibyo ukagira umugabo akagukunda ukagira n'umugore akagukunda ariko abana wabyaye ntibakundwe ntibahabwe urukundo bagahora bafite ikibazo nibisanzure ntabwo rero turahangaha ntabwo twashishikariza abantu ngo nibakore divorce ahubwo we mugabo we mugore utarakora divorce wenda mwari mu nzira zo kuyikora mugarukira mwisubiremo kwira ko hari abakunda kuvuga ngo hari gitera hari na giterwa kenshi twebwe iyo tureba mama Charlene tureba gitera na giterwa uyu munsi iyo tureba papa Charlene tukareba na Charlene nibo tureba ariko ntabwo tujya tureba icyabiteye none se kuvuze ngo mwebwe mwari muri mu nzira zo gukora divorce mugarukira uyu munsi abaye ari wowe ndaje mama Charlene uyu munsi abaye ari wowe Pastor Valentina divorce warayikoze umuntu agavuga ngo mwebwe mwari muri mu nzira zo kuyikora
Pastor Valentine ukabutara ikora ni iki cyatumye wowe ikora icyo cyatumye ikora uyu wari mu nzira yo kuyikora urumva tayikora okay hari impamvu mbivuze njyewe nakoze divorce ntayishaka hari n'undi ushaka naranayirwanyije pe kugeza nubwo bwa kabiri nari nishwe bibango njyewe nkora divorce abacamanza nibo babintegetse barambira bati madamu niba ushaka kurera abana udapfuye mugabanje yarafunzwe kabiri azira kunyicisha no kunyica turagusaba ko utanga igarama ugakora divorce narayangaga kubera mwahoraga mu ntambara zikora sinanayikundaga ndayikora ariko hari ikiza cya divorce hari n'ikibi cya divorce nabwo uyu munsi abagore bakoze divorce tunezerewe twabonye amahoro induru ziravuzivaho abana bacu baratekana ntibahora mu nduru babona umwanya wo kwiga natwe tubona umwanya wo kwita ku bana ariko ntabwo bivuze ko tunezerewe kuko uyu munsi ni igisuzuguriro kwanza iyo wambaye umwenda avuga ko ari umugabo wakwambitse umugore mwagendanaga wari inshuti yawe yafite umugabo araguhunga amasharire nawe utangira kwitinya ushobora kuba utitwa umusambanyi ariko umugabo wese mugendana bari umusambanyi wawe nyamara umugore w'umugabo yagenda agasambana ahantu hose nibashobora kumwita iki kandi afite umugabo nibashobora kumwita iki umusambanyi ari nayo mpamvu jyewe mbwira abantu bakoze divorce nuhura n'umugabo akagukunda nawe ukumvura mukunze aho kugira ngeje umubiri uzakurya ujye gusambana cyangwa uhora uri igicibwa witwa igishubazi shaka sawa urakoze cyane mama Charlene Pastor Valentina avuze ko umubiri uryana. Kandi mama Charlene umaze imyaka 10 utabana n'umugabo. Mama Charlene umubiri waba warakuriye cyangwa wowe nta buribwugira. Okay reka mbanze subire inyuma ho gatoya. Ndashaka mvuge hariya yari yavuze. Yego. Ngo hari amasezerano y'abantu babiri. Basezeranira hatagaragara. Ngira ngo ayo aba yakora ni bamwe baba batagiye gusezerana mu buryo busanzwe ayi Imana irayitegereza koko kandi buryo no mu masezerano Imana igireba sina ya divorce buryo amasezerano ni menshi sina ya yandi y'abantu bagiye kubana buryo nabahanya amafaranga ya amasezerano bagiranye Imana yarabibonye n'abatarishyuye amasezerano abantu bagirana ni menshi batagiye imbere y'abantu nibyo yasobanuyeho ahubwo dura hano ngiye fitiye ubwoba ni ku bantu bamaze gusezerana kuriya ariko nyuma bakavuga ngo tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa yesaga nemeye kubana na runaka hari ahantu niho nge ntinya tubyaye tutabyaye ariko ninde wabikoze ngo asubiriremo wenda ndashaka aho havuga ngo iki bo haravuga ngo nemera kuzabana nawe nka kwihanganira tubyaye cyangwa tutabanye tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa yesagarutse ariko urupfu ni ryari niryari umuntu apfa umva nange bigusubiremo nabikoze mama Charlene ariko abantu ntibagire ngo ibyo niko kuri kwintuze kwiryo mvuga haravuga ngo kanaka hajya witwe Merita nkwambitse impeta y'urukundo tuzabana iteka nkuko twabyiyemeje nzagukunda nzagukundwa kaza tubyaye tutabyaye dukize cyangwa dukenye mu mbeho no muzuba hari nibindi baba batashyizemo muri mama wabyumvise mu byiza no mubibi ngusezeraniye ko ntazigera guharika umugore undi mugore wari we wese ikindi ngo se nta bintu uri kuyongerera oya niko bibeze aho ni mu rusengero ariko iyo sindahiro yo mu murenge niyo mu murenge naho ndayikubwira ndayize iyo niyo mu rusengero ndimo ndavuga noneho ni hagira ikintandukanye nkurahiye ko nta kizantandukanya nawe usibye urupfu cyangwa yesagarutse ahora tukira mu mama Charlene iyo usomye mureze cyeri niwe ufite ijambo ndajya ngo nyine uhajyaniranye hose iyo usomye ze cyeri 17:18 haravuga ngo yasuzuguye indahiro yari yagiriye imbere y'Imana n'abantu ntazarokoka abantu urahavuga iki urakoze rwose urumva kunanjyanyemo neza kujyanyemo neza yego hanyuma izi ndahiro nizo zizabakoraho seko izi ndahiro indahiro yonyine niza akora ku byo barahiye ubundi sibyo kubera yuko none si umuntu avuze ngo urupfu nirwo ruzadutanya
koko iyo iyo abantu barenzi yo ndahiro bakajya kwa ka divorce n'urupfu rubarwaje ndabyemera yuko na nabisobanuye mbere ko divorce idakorwa na babiri ikorwa n'umuntu umwe cyangwa bakaba bayikorera rimwe bitewe na abaribo sibyo hari ikintu rero ntemera kandi kutacyemera ntago ari wowe nshingiyeho ngewe niyo nigesha divorce nawe ntunguruto kibya divorushije nabashatse kabiri ntibindeba ngewe mvuga ibyo uwiteka yantumye kandi ibyo uwiteka yantumye ntago nzareka kubivuga kubera iminsi nibihe tugezemo sibyo abo bantu bica amasezerano buryo Imana nababwiye ko ifite video n'amaudio iza abagore n'abagabo babo uko babanye mu ngo sibyo ariko se ni ikibazo gikomeye umuntu ajya kudivorusa kubera impamvu yamategeko koko ntago baba bayubahirije baba bayishe ubwo tuvuge ko nubwo divorce ari icyaha ari mbi ariko abazikora kubera ko kubera impamvu hanyuma nta muntu n'umwe utakora icyaha kubera impamvu burya nujya gusambana ajya gusambana kubera impamvu nujya kwiba ajya kwiba kubera impamvu nuwicundi amwica kubera impamvu ariko se hari impamvu itwemerera kugoma ibaho icyo ni icyambere reka tubyihorere kandi ibyo ngibyo ntitureba na yingwe uri kumva Imana irahari buri wese azavuga gusa ibintu tuvugira kuri kamera tuzabisubiramo kuko turi abakozi b'Imana ba rero icyo nashaka gusobanura n'icyo warumbajije ubundi kwitwa ko dusenga sibyo ubundi Imana idafasha umubiri wanjye ubundi yazagaragarira hehe ko ari Imana nicyo cyambere nanga abantu bavuga Imana ku karimi ariko byagera mu kwizera imbaraga ifite bakayibihinyura ni gute abantu bumva ko Imana irinda abakecuru itarinda abato ngewe iyo nsenga iyo niringiye mu myaka 10 ifite ubushobozi bwo kurinda abasaza ifite ubushobozi bwo kurinda abakecuru ikarinda n'abagore bakiri bato nka bamasharirene niyo myaka muri iyo myaka 10 uvuga ngo maze ngo nta kibazo nagize nta kibazo nagize nta n'ikibazo ufite nta n'ikibazo nzagira ndi free uri kumva ndaryama nkizigura wiryama ndagusubiza kuko ibisubizo byose ndabifite Imana yarabimpaye urumva nibyo itampa nabyishakira kuko ntago ngiyewe mwa droge Paul yaravuze ngasengesha umwuka n'ubwenge nta kibazo yego nta kibazo nagize nta n'icyo mfite kandi kuba ntaragize icyo kibazo suko mfite umubiri w'icyuma ariko Imana ifite ubushobozi n'ubutware bwo kuba yafata umuntu umeze nka mama Charlene ikamara mu bwo bushyuhe kandi mureke mbabwire ubundi ahantu hari imari baharindisha intwaro yego ahantu hari imari harindishwa intwaro wigeze ubona ahantu hari ibigega bya essence hatari abasekirite cyangwa police baba hari none se kubigega by'amazi hari ubwo biberaho nta barinzi bahari kuki se barinde sase bakarinda ibigega by'amazi nuko bifitiye abaturage umumaro ari essence ari nayo mazi hanyuma murareba mugasanga uwiteka niwe utarinda ibigega bye reka nze nkubwire neza nje shobora kutirinda kuko nambaye uwo mubiri muvuga ariko Imana ikandinda kubera ibigega byayo biri muri njyewe ubu nange nanabyungukiramo izo stress mugira hari abantu bicara ngo nta mugore wakibana umuntu avuga ibimurimo nimba umuntu avuze ngo ntiyabaho adafite umugabo n'imbaraga ze niho zigarukiye ariko kumva ko imbaraga ze ariho zigarukiye ntago bivuze ko aho imbaraga ze zigarukiye zacu atariho zitangirira kubwa imbaraga z'Imana ibi bintu turimo ni ibintu by'Imana ntago ari ikigo cyafunguwe n'umwana w'umuntu nimba umuntu amuha ahagarara Imana ihagarara ku muntu ikavuga iti ndakurwanyiriza abarozi kuko nzakugira umukozi ndakurwanyiriza abagome kuko muri wowe nzagukoresha mu minsi iri imbere ikakurinda uru ruhinja ikakurinda ukambakamba ikakurinda uri inkumi ikakurindira kuzabwiriza ikakurindira kuzaba pasiteri kazakurindira kuzakora umurimo runaka ikakurinda ntago Imana izabura kundi inda ni nayo yandinze mu myaka 10 maze n'indi nzamara ntazi ubu ngewe fite ibifaru bindarira nta kibazo rero fite nta kibazo aha yego ah mama Charlene biragaragara yuko uracyara umudamu mutoya mama Charlene nkurebe nta myaka 35 ufite ndayirengeje 35 ni ukubera Imana ah biragaragara ko ukiri umudamu mutoya Uyu munsi Yesu yaravuze muri Matayo 19 umurongo wa 8 avuga amagambo aravuga ngo haraba ngo hari inkone harababaye inkone ku bw'ubwami bw'Imana
hari abakonwe n'abantu hari nabikonye ubwabo mama Charlene ubu ntabwo navuga ngo uri inkone kazi kuko warabyaye wabyumvise neza noneho ni ingaruka Paulo yaravuze ngo gushaka ni byiza ngo ariko no kudashaka birushaho kuba byiza uyu munsi wa none abanyarwanda bakwitegereza muri uyu mujyi wa Kigali n'isi yose diaspora yose kwitegereza ku isi yose mama Charlene uyu munsi umugabo mwabyaranye aramutsa shatsi agakora mariage kandi ntega batutse tubaze ngiye kutukubaza agakora mariage uzamusanga mu murenge bwa executive ngo manitsa akaboko sinemera ko uyu mugabo asezerana twarabyaranye n'umugabo wanje icyo ni kimwe icya kabiri mama Charlene umugabo namara gushaka byemewe n'amategeko n'urugero ntanze ejo abagabo bakakurambagiza abasore hanze hari abasore bazi kuvuga imitoma kandi n'uyu munsi wa none aho uyu munsi wa none bashobora kuba bana guhamagara simbizi uza gushaka uzabireka cyangwa uzaba inkone ya Kristo vuga ati narabyaye narekeye aho Imana irindira abana banjye umubiri wanjye uko na ufashe kuva kera imyaka 10 ndakomeje kuwufata ikintu mpfa namwe rero nuko mamushaka ko umuntu yavuga akayamara ubundi umuntu agomba kuvuga akabika na yejo nina gusubiza ndagusubiza ndi kwiciperereza Nta kibazo ni uburenganzira bwawe kunsubiza kuko nakubabaye kumbaza nibyiza kumbaza nibyiza ngiye kugusubiza rero niciperereza sibyo ntumbaze impamvu niciperereza cyangwa ntumbaze n'iryo perereza iryo ari ryo kuko hari igihe uvuga ukaba wamena n'ibanga sibyo umuntu aravuga akabika na yejo nta nubwo abantu ari ngombwa ko bamenya amasezerano yanjye n'Imana ntabwo ari ngombwa ariko reka ngusubize ibidafite icyo bitwaye kumbwira ngo amanitse mu murenge ngo najya kubuza gitifu mu kuri kose ntago namubuza kubwo nshatse kumubuza nasubirayo seko ntago namubuza n'umuntu waba wifitiye gahunda ndo umweru nazana mupfunyikira kado ibintu mvuga biri mu mutima wanjye biri mu maraso ntago ari uburyarya kuko bitari mu mutima nareka kubivuga kuko nta mbunda mwamfatiye siko na yaba nakoze neza nanamukigikira nashaka kado nziza ngashaka igitenge nka kimushyira nkajyana n'abana nkabapfunyikira amakado nuko biri mu mutima wanjye kandi ntago namubangamira ahubwo ugize ngo wambwiye ngo njyewe ngo amaze gushaka reka mpagusubize abo basore barambagiza bakubwiye ko bazavuka ari uko yashatse ibyo kurambagizwa ngira ngo abo basore n'abo bagabo ntago bazavuka uyu munsi ngo turindire ko bakura na niye saha barahari sibyo njyewe intego yanjye nta burya nta kuri njya mbabwiza kuko iyo muza kuba mura iyo abantu wenda si wowe nabadukurikiye abantu ntibakunda ukuri nkubi iyo babwije ukuri bivamo intamba niyo yose nibo bamba nibo mbariza niba uri kubariza rero kuko ari urebye ubona ari n'abana iyo umuntu ari umwana rero umuramiza amata ntumuha ibikomeye mbese mbasubiza bijyanye n'imbaraga bafite kuko buramba nababonye kuko ubundi hari ikibazo umuntu akubaza ukabona yuko abajije ikibazo kijyanye n'imyaka ye rero wirinda kumusubiza ibintu bimurenze umusubiza ibintu ashobora gupfa kumva kuvuga rero ngo icyo nzakora nyuma yakoze ubukwe aho ngaho naba ndengereye ndumva ntari bukivuge ariko uko biri kose kirahari erega ni mwihangane sibyo ni mwihangane mwishyuhaguze ndacyari muto Yesu atinze kuza uyu munsi byiza biri imbere ibyiza biri imbere mureke mpiniraho mbivuge ko abatekereza no kuri mama Charlene katazashaka aracyari mutoya ibyiza biri imbere ibyiza biri imbere bagiye kumvugira nibyo ibyiza biri imbere Pastor Valentina tugeze ku musozo tugeze ku musozo twari ku mutwe w'ijambo bavuga ngo gushaka ni byiza ariko kudashaka noneho birushaho kuba byiza Paulo niko yavuze abakorino ba mbere 7 murongo wa 34 5 6 7 3 8 twahasomye hose hagera havuga kurushako umukobwa basore bona umukobwa ukamukunda aho kugira ngo mugire nabi wa murongora nta cyaha wabukoze hepfo aranavuga ngo gushaka ni byiza ngo ariko kudashaka birushaho kuba byiza ese wagiriye inama abantu badivorosheje
ese bashake bongere bashake cyangwa bifate bibeho bibe byiza cyangwa gushaka urabyumvamo iki okay urakoze cyane cyangwa umaze wowe hubwo uzongera gushaka uzongera shake haleluya nibyo nashakaga nge nzongera shake uyu munsi nimbona uwo nkunda nakankunda nkumva bindimo nzashaka kuko ndabyemerewe iyo ikintu kigufitiye umumaro uragikora iyo kidagufitiye umumaro ntabwo gikora gironda cyari mutoya nkeneye kandi wambaye na neza urasa neza nukubera Yesu nadina haleluya rero njye inama nagira abantu bakoze divorce ntabwo nababwira ngo nibaguma ari ingunge nimba umuntu yarakoze divorce hari icyo bita amahirwe ya kabiri hari igihe umuntu abura amahirwe ya mbere ariko ya kabiri akaboneka hari n'igihe umuntu abura na ya kabiri na gatatu akaza ushobora gushaka rimwe bikanga ugashaka kabiri bikanga ariko amahirwe yawe ataraza iyaje rero bigenda neza bigenda neza nta mpamvu rero kuri wowe gushaka ni byiza kuri njye gushaka ni byiza kuri mama Charlene kudashaka Hamamf. Ariko rero murimo kumvangira vuba. Oya mama shaje. Hari ubwo se n'iyo yemeye gushaka. Nigeze mbuza abantu gushaka. Aha. Ntago na kwifata nabyo n'iyo ntago yamfatira umwanzuro. Kuko Imana ijya kumuhamagara ntitwaje dufunze mu ikariti. Sibyo? Imana uko abanye n'Imana ye siko mbanye nayo. Ntashobora kunyigisha ibyo nakora nange sinamwigisha ibyo yakora. Ni umu mama mukuru afite umwanzuro wo kwifatira umwanzuro niyo bamenyanye ntahari. Sindi bugaye umugambi we nibyo n'Imana ye ariko nange uwanje ntihagire uwungayira. Nibyanje nabuzwa n'iki kubutaha so bw'abasinzi bw'umuntu nabutaha. Urakoze cyane. Nzabutaha rwose nta numira nta nubwo bindebe iby'Imana n'abantu ba nta nuwerega bireba. Kucira urubanza ngo mama Charlene ngo gutyo ugasanga abantu bafite ikibazo kuri uno winyicira urubanza ndi umu mama mukuru umaze imyaka myinshi muri iyi si ndi umu mama wakifatira imyanzuro kuko mu myaka 10 maze nta wafashije kuba ikigali kandi buryo umuntu b'ikigali n'abana batanu akahashobora bakiga akaba mu nzu ya 200 nibindi ntavuze mukamumenyere uri umuntu nago barinjije abafite ubwenge noneho rero hagati yacu ibyo kuvuga tujye tuvana n'imanza hagati yacu sibyo tujye tuba mu buzima butari ubwo guca imanza nimba umuntu agiye gushaka nge ndi umwana w'Imana sibyo n'uyu ni umwana w'iki ni umwana w'Imana kandi Imana n'abana bayo nta muntu ibyabo biba bireba kugende ngo mama Charlene ngo yigeze gutya wincumuriraho ucumuzwa n'ibyawe kuvuga ngo umuntu ngo agiye gushaka bwa kabiri biramurora buri wese n'ukwizizira kuko buri wese n'umutwaro waza ujyana imbere y'iki imbere y'iki ahubwo umuntu w'intwari ajya sengera umuntu nimba yarakosheje umusengere cyangwa nimubona atari mu murongo musengere ibyo kumutaramira no kumwicaraho utazazira ibyo akora azazira ka karimike indimi zirekya nka karuvati ntabwo nagucira urubanza mukozi w'Imana nange nturuncire Imana usenga niyo senga kandi kizakora kirahari bakunzi ba Kwizera Yesu TV ngira ngo muramwumvise Pastor Frantina nakiruta Imana muramwumvise Mama Charlene twari turi ku kiganiro mpaka kivuga ngo mbese gushaka ni byiza cyangwa kudashaka ni byiza ese wadivorosheje abantu badivorosa ese bamwe bose baba bari mu kuri cyangwa dusanze umuntu umwe ari we uri mu kuri ariko utamenye uri mu kuri ninde umenye ukuri kwa byose ni Imana irondora imitima yonyine nkuko Yeremiya byanditse muri 17 umurongo waho wa 7 rero mwese abazitegereza iki kiganiro tubahaye ikaze ntimuzibagirwe gukora subscribe ndetse no gukora share ku nshuti n'abavandimwe kugira ngo mwumve ibyo utaruzi ubisangize mugenzi wawe nababwira abandi kandi bizanezeza mama Charlene umuntu ashobora kuyafashwe n'iki kiganiro uri bucyumve uri bukirebe yavuga ati mama Charlene se ndamukurahe akaba yampamagara kama ntafite umwanya wo kufata telefone cyangwa ntayifite ariko se ntiwatanga telefone yaba kazakuboniraho Nimero zanjye za telefone ni 0785426668. Pastor Valentina nawe harabo wafashije bakwitegereza bashobora kuvuga bati Pastor Valentina yafashije ubuzima bwanjye hari ikibazo nibazaga ariko mbonye igisubizo kinyuze mu mukozi w'Imana Pastor Valentina nawe nagira ngo utange nimero zawe babe babasha kukubona murakoze cyane nimero zanjye ni 0783 82 96 00 0783 82
9600 murakoze cyane. Mbwira abantu ko bagomba gukora agasaraba cyangwa se guteranya 2:50 Please 250 hanyuma ugahita ukurikizaho 7 ayima nimero yabo bavuze kubari hanze muri diaspora ariko abari mu Rwanda uko bazivuze niko mwabahamagara. Uwaruyoboye ikiganiro ni Pastor Niyonzima Claude kubwa Kwizera Yesu TV. Nimero yanjye ni Please 250 15 97. Please 250 15 8 15 97. Mwese mukore subscribe kandi mukore share. Imana yo mwijuru ibaho umugisha mu izina rya Yesu. Amena. Imana ibampere umugisha aho muri hose. Ciao ciao. Shuti bakundwa ba televiziyo Kwizera.